Kwenye kuwa suwa mfituwa kunziwa Lost Talent Rwanda. Huko bisanzwe rero kuri Lost Talent Rwanda tubagezaho amakuru aba yaravuga mu ikipe ya Rayon Sport, ndetse tukabagezaho n'aba yaramutse avuga mu ikipe ya Rayon Sport. Kuri munsi rero ntabwo nimyenye n'ikumi na mugenzi wanjye Boy Start to 50. Ya Boy Star nizere kumeze neza. Yego, meze neza cyane Modric. Nahuze mbona abantu babaza se Boy Star. Ikipe ya Rayon Sport yatsinzwe na Etincelles ahita burirwa irengero. Oya, ntabwo ari ukurirwa irengero, ahubwo uyu munsi nibwo mvuye Rubavu. Modric urabizi ko nagiye Rubavu ku munsi wo kuwa gatandatu, urumva ku cyumweru nari ndiyo, ku wa mbere ejo nari ndiyo, ubwo urumva uyu munsi nyine nibwo mbashije kuboneka ko narageze i Kigali nijoro. Ya byumvikane ko rero Boy Star turi kumwe hano muri studio za Lost Talent Rwanda. Ahangaha rero turaza kugaruka kuri Luvum Ertsenzinga, uyu nguyu akaba ategerejwe i Kigali, ndetse mu masaha make rwose uyu mugabo akaba ari gusesekara i Kigali aho aje kuvugana n'ikipe ya Rayon Sport. Turaza kandi kureba kuri derby igomba gusa ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APR, uburyo ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yitegura iyi derby, ese kwinjira bwo bihagaze gute, n'ahandi wabisanga atari kuri Lost Talent Rwanda. Reka tugaruke mu kanya turebera hamwe ayo makuru yose tubafitiye. Bano b'imahanga n'ab'icyo gisata cyose, benshi muri mwe reyo niyo nshuti. Ya Boy Star rero hamaze iminsi yavugwa amakuru menshi mu ikipe ya Rayon Sport, ariko by'umwihariko gutsindwa ku ikipe ya Rayon Sport kwakomeje kugenda gukoma bareba mu nkokora, bavuga bati ese dushobora gutsinda derby igihe tunanirwa gutsinda amakipe matoya. Birumvikana Modric, ariko n'ubundi Rayon Sport urayizi nawe, rimwe na rimwe hari igihe amakipe mato atukoma mu nkokora, kugwa Musanze ukagwa ni Rubavu. Modric ni ibintu bituma nyine abari aho bari hose bavuga bati se ikipe yacu iri gushaka igikombe, iri kugenda isitara ku mizi, kandi amabuye n'amatafari byara waragiye ubisimbuka, bati ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye cyane Boy Star. Rero abantu bakomeza kugenda bibaza ese ko twabonye Rayon Sport muri pre-season ari ikipe yari iri hejuru, ekipe ikina na za Vipers ubona iguruka, ekipe ikina n'ikipe zo muri Tanzania ubona iguruka, ubwo ndi kuvuga ya kipe muri Tanzania biheruka gukina. Ya ubwo rero bakavuga bati se ekipe ya Rayon Sport byaje kugenda gute, ko twayibonye mu kwitegura ari ekipe ikomeye, tuyibona mu gutangira shampiyona ari ekipe ikomeye, ikaba irusha kugenda imanura urwego uko bamenyerana bagenda bamanura urwego aho kugira ngo baruzamure. Abantu bakibaza ibi ngibi byo biterwa n'iki? Modric ni ikibazo, nimba ikibazo ari cy'abakinnyi, nimba ikibazo ari cy'umutoza, hari ingingo Modric ibi bintu nyine umureye ahari hose afite gushidikanya kuri no kipe, kuko Modric nimba ubona ushobora kuza ugatsinda AS Kigali, ugatsindwa na Etincelles, Modric ni ikibazo. Ni ikibazo ushobora kuba utabasha gusobanura ngo uvuge ngo ikipe ibiri gupfira. Boy Star, abantu barebye match ekipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Vipers, yari match iri ku rwego rwo hejuru, yari match Rayon Sport nayo yafataga baro ikayitambaza, abakinnyi ntabwo bigeze bahinduka. Abakinnyi bakinnyi match ya Vipers ahubwo hiyongereyemo abandi, kuko ugiye kureba ku bakinnyi bakinnyi n'ikipe ya Vipers, abakinnyi nka ba Blaze ntabwo bari barimo, ariko kuri ubu ngubu urajya kureba ukabona ikipe ya Rayon Sport ifite abakinnyi, kuko ndibuka ko Bonner niwe wari mwizamu, ari nawe waje kugira gutya atanga igitego kuri match ya Vipers, ariko abandi bakinnyi bose uko bakabaye bose nibo bari bahari. Ariko none uri kureba umupira uri gukina ukabona ko Rayon Sport ntabwo yazamuye urwego, ahubwo rwasubiye inyuma. Abantu bakibaza iri kuzamu iri kugenda imana urwego, kandi shampiyona igeze aho ikomeye, ibi ntibishobora gukoma Rayon Sport mu nkokora. Nibyo abantu bakomeza kugenda bibaza. So rero Boy Star, reka wenda ibyo tubiveho, ubwo umutoza nyine Francis Christian abifitiye igisubizo. Igisubizo Modric aragifite, ariko se igisubizo afite atari kugaragaza aka kanya ni iki? Nakomeje kubona Rubavu abantu benshi cyane bari kuvuga ngo ese mwizamu rya Rayon Sport muwe muzamu ukwiriye kuba rihagazemo, ese na Adolphe? Ariko yego, ku mashusho hano tweretse abantu Adolphe afite ikibazo cy'imvune. Na Adolphe, ese ni Namazan, nese na Aman, ni Hakizimana? Twamaze kubona ko ikibazo cy'abazamu cyo muri Rayon Sport iragifite, ufashe neza uyu munsi si ugaruke, ni nacyo kibazo ikipe ya Rayon Sport ikunda guhura nacyo, twakomeje kugenda tunagarukaho hano.
umuzamu wenda Adolphe ntago yafashe iyi match ejo bundi kubera ikibazo kivuna ariko n'ubusanzwe ibintu by'amarotasiyo bakora mu mazamu umuzamu watangiye gufatisha gatoya ejo akaba aragiye akagaruka ari muri meforme ugasanga n'icyo kintu gikomeza kugenda kigora ikipe ya Rayon Sports. Ni ikibazo Modric ni ikibazo kinakomeye cyane kuko abazamu dufite bari kwerekana urwego ruri hasi cyane rwose ruri hasi ese tuzamura mana bare dushyira mu izamu turebye nibyo abantu nyine bakomeza kugenda gusenya mana nta gihe kinini yabonye cyo kuba yakwigaragaza kandi n'igihe yafashe ntago amana igeze afata nabi so rero boys tareka tugaruke ku ikipe ya Rayon Sports uwitwa Ruvumbo Erzenzing ariko reka duhere kuri Manzi Thierry umugabo bita Manzi Thierry nahoze mbona muri comment hano abantu bakomeza kugenda bamugarukaho bavuga bati rwose Modric umugabo bita Manzi Thierry ntawe dukeneye mu ikipe ya Rayon Sports. Nyamara mu ikipe ya Rayon Sports akabona ko bafite ikibazo muri defense imaze gutsindwa ibitego birenga 10. Imaze yo gutsinda ibitego bigera muri 16 bakavuga bati bibaye byiza umugabo bita Manzi Thierry yakongerwa muri defense ikipe ya Rayon Sports bigaragara ko iyi dafite Sam Dizeye ifite ikibazo. Urabona Modric Sam se namwita gute niwe umeze nkaho ari mu defense ngenderwaho adahari ukagarura gasonga inyuma kumvikana na ba mitima na ba Didier bari ikibazo uri kumva witubona ko habaye ikibazo mu myumvikanire ariko Sam yahari arabafasha bose ubona ko nyina meze nkaho nabyita gute suko aba yitanze ku rwego ushobora kuvuga ngo adahari nta nundi musimbura we umeze nkaho uhari Rayon Sports na defense fit kuko umuntu imba yarinjije ibitego 16 kaba yarinjije 10 si kibazo ikibazo ni ikibazo kandi umuntu ugiye kureba muri defense ya equipe ya Rayon Sports ikintu kiburamo cyane ni ikintu bita experience uwakabaye afite experience ni umukinnyi bita uyu Ngendahimana Eric ariko ni umukinnyi bazamura kuri gatandatu ejo bakamusubiza muri axe abantu ibyo bakomeje kugenda bavuga ati niba ari kuri gatandatu bamurekere kuri gatandatu niba ari muri axe bamurekere muri axe aho kugira ngo kuri match abenshi bakomeza kugenda bagaruka kuri mitima bavuga ati ntabwo mitima barabanje hanze bambona gerageza Ngendahimana ntabwo ibyo akina ntacyo bitwaye kuri Ngendahimana Eric ariko nyine na stabilité iri muri défense y'équipe ya Rayon Sports ubwo twava kuri Manzi Thierry abantu benshi bamwe bavuga ati arakenewe abandi bati rwose ati ibyo yadukoreye nta muyuda dushaka mu équipe ya Rayon Sports ati uwo mugabo niwe bamuretse ati bibaye ngombwa ngo bashaka undi aho ngaho nangi rwose uvuga gutyo turi kumwe cyane cyane ariko kugeza sa cyo dukeneye voice adukeneye ariko nta ibyo experience muri ya défense équipe ya Rayon Sports na Manzi tuzashaka nabandi amakuru mba mfite nayo ya hafi nuko rwatubyaye wenda se zitagomba kuba hari araza mu kwa kabiri rwatubye Abdul ariko andi makuru hari nuko umugabo bita Emery Bayisenge kugeza kuri isaha nta kipe afite ari mu Rwanda ari gukora imyitozo muri police uyu nguyu se Emery na Manzi Thierry ku bwawe watekereza nta mana nibikomeza kugenda bivugwa bari barakaye ngo ubwo yazaga mu Rwanda akajya kwisurira APRFC iri gukorera ishyorongi ati niyigeze akandagira mu nzove ati rero byumvikane ko yiyumva muri APR kuruta uko yiyumva muri Rayon Sports yamugize uwariwe so rero boys ariko tugaruke ku mugabo bita Ruvumbo Erzenzinga mu masaha make uyu mupatro cyangwa se uyu mupapa arabasesekaye i Kigali Modric uyu ni umugabo utegerejwe kandi ubwo nge muheruka ariko Modric hari ikintu twagakwiriye kuba twebwe tuzi cyangwa dukwiriye kumenya ese koko uyu mugabo muri hajya ni South d'August yakinaga Premier d'August uyu mukinnyi urwego yavuye hanga afite abariyo bararuza mu myaka ibiri ishize yego turamuzi twaramubonye yaratwiyeretse ko ari umukinnyi mwiza yego ese koko Modric ikiri kwibazwa ku bariyo bose aho bari bari kwibaza ese uyu mugabo agarutse ari Ruvumbo wazamuye urwego agarutse ari Ruvumbo wari umeze kwa kunde cyangwa dore ko mu gihe champion no muri amura iri gukomeza wiyibere kinsha yari kinsha yego Modric iki ni ikibazo ikibazo buri muri wese ahantu ari kwibaza avuga ati se yaba ari Ruvumbo ugarutse umeze nka Kamarao wagiye mase neza yabari Ruvumbo yizina yabari Ruvumbo wagize wenda ikibazo cy'imvune muri Premier d'August akagi wabo kwivuza equipe ya Rayon Sports ikaba igiye kumugarura afite ibibazo by'imvune nibyo abantu benshi bakomeza kugenda bibaza ariko boys ni ikintu cyakomeje kugenda kigaragara mu bantu bashinzwe igura n'igurisha mu equipe ya Rayon Sports ari impungenge dufite ikibazo nta bantu babasha ikinca dufite impungenge
simbizi nimba njye nyine ntago ndi buvuge ngo mbishyire akadomo wenda ngo kumwitozo wa mbere wa kabiri gushaka makuru ya byoroshye ntago wabura umuntu wo muri Angola sibyo ukurikirana shampiyona yawo yego ushobora kubaza se ruvumbi imeze bite n'umukinyi umeze ite ese yakinaga ese nta bibazo by'imvune yigezaga bari byo bishobora gusanga heruka kugatera ibereye muri Rayon Sport cyane ko nakomeje kugenda mbona nawe agenda apostinga ibihe byagiriye muri Rayon Sport mbona mwaribi munejeje kurenza hari byo bihe byiza nyine aheruka kugera mu mpira w'amaguru ni ibintu nyine umuntu wese ashobora kwibaza kandi n'ubuyobozi bugomba gushingiraho bukitondera bukitondera guha amasezerano ruvumbu yego simvuze ko ruvumbu n'umukenyi mwiza yari mwiza ubwo muheruka Modric yego ariko sinzi nimba ubizi neza akakira umukenyi mwiza ku izina ni ruvumbu mwiza ruvumbu ugiye muri highlights ukajya gushakisha ruvumbu uhita ubona ko ari umukenyi mwiza umukenyi wakoze ibikomeye muri Congo mu ikipe y'igihugu ya Congo n'umukenyi wakoze ibikomeye muri Rayon Sport nubwo nta gikombe yaduhesheje ariko byibuze yaraje yerekana ikinyuranyo yerekana ko yari umukenyi mwiza muri shampiyona y'u Rwanda solo boyster ku bwanje ni ruvumbu mwiza yego ku izina ariko ni ruvumbu bagomba kubanza kumenya ese ni iki gitumye ruvumbu ubundi ava murangura ko tuzi ko murangura bahemba amafaranga menshi kuruta mu Rwanda ni iki gitumye ruvumbu ava murangura akagaruka mu Rwanda na champion we murangura nabonye isa nkaho ikomeye iri hejuru cyane rwose itandukanye niya hano rero kugira ngo umbwire ngo ruvumbu akakanya murangura bari muri champion we yibereye Kinshasa urumva ntahana harimo ikintu utasobanurira buri muntu nyine ngo umubwire ngo nibi bimeze gutya kandi situzi ni barasheshe amasezerano gusa nyine boys natwe nka Lost Talent Rwanda twijeje abakunzi bacu ko amakuru ya ruvumbu tugiye kuyabashakira nuko yacukumbura umuntu akareba tugiye kuyabacukumbura tuyababwire mbere yuko ruvumbu asinyira ekipi ya Rayon Sport murabo mwamaze kumenya ibya ruvumbu nyirizina uje mu ikipe ya Rayon Sport ni muntu ki ese yaragikira umupira ese urwego yarariho no ruhi byose nahandi ubisange atari kuri Lost Talent Rwanda ikiganiro Rio yacu sport Modric nakomeje kugenda mbona abakunzi ba Rayon Sport bavuga bati Rio Sport nibyo ikeneye mu mataka numva ariko ibibazo dufite ni byinshi ku buryo tudakeneye abakinnyi babiri cyangwa batatu bonyine numva gahaga kwiriye kuboneka nk'abakinnyi bane nibyo ruvumbu rekaze tubanze turebe urwego ariho Yusef nabandi baze mbona nge bagakwiriye gufata abapeti bari muri no kipe ya Rayon Sport bagashaka amakipe babatiza cyane ko ntago wabura amakipe yatizwa bakinnyi ari nawe rigakwiye gusezerera cyangwa bagasezerera wanaganiza nabo batahore ukabasezerera bakikomera bakigendera ko none nta bindi biteze kuduha birenze ibyo baduhaye biriya bari bafite kandi ibyo bari bafite ntago ari byo dukeneye rwose dukeneye birenze ibyo batweretse so rero Modric urumva undi ekipe ya Rayon Sport ikeneye abakinnyi batari munsi y'abane byibuze bane ibonye mu mwataka umwe ikabonamo abandi ba mediateri bari ku rwego rwo hejuru kuko ugiye kureba abitwa ba Blaise bakomeje kugenda batubeshya Blaise ntago ari umukinnyi uri ku rwego rw'ikipe ya Rayon Sport atanga igikombe cya shampiyona umudefenseri arakenewe niyo mpamvu nge numva ko ubwanjye Manzitseri yaganirizwa kubera ko ari amakuru numvise yuko Manzitseri muri APR FC hashobora kuba hari uyu muntu wagiye mu buyobozi bw'ikipe ya APR FC abereka ububi bwa Manzitseri akababwire ko Manzitseri mbese arabateranye byumvikane ko Manzitseri na APR FC hashobora kuba harajemo agatotsi ushobora kumuzana rero n'ubundi agakina niba yarikuye mu mutwe ibyari bimurimo dore ko ari umukinnyi wazamukiye mu ikipe ya Rayon Sport mpamye ko nta rwango afite ikipe ya Rayon Sport ko kubwanjye Rayon Sport niyo yamugize uwo ari we Modric yatumye yitwa nubwo atayibaniye ariko siwe gusa utarayibaniye ni benshi rero boyster ku bwanjye mbona dukeneye umudefenseri dukeneye umwataka by'umwihariko kuruta nabo bandi bose dukeneye n'aba mediateri mediane dufite ya mbirizi na ndekwe ikeneye mu ndi muntu mu gihe usaru ataragaruka ubwo rero ahandi ho ngiye kureba mbona nta kibazo ariko usaru we buriya ntago afite nk'amezi abiri mu kwa kabiri usaru azagaruka mu kwa kabiri ni kumutozana inyigo yakuvuze nubwo agarutse mu kwa kabiri akagarukana na rwatubyaye rero ibyo bibazo bya birimo bigenda birangira ibyinshi bya biri kugenda bikemuka byumvikane ko twaba dufite ekipe nziza rero boyster reka dushimire abakunzi bacu bakomeje kugenda batwereka aho turi kuri 5/5 tubabwira ko ikiganiro cyacu nakagaruka ciao ciao abawe bakame
nza kujani kanombe twibire mu birere.